Nongeye kubasuza bakunzi banje nshuti zanje bavandimwe banje kuri The Image. Mumeze mute neza ariko meze neza. Nye muvugana hano nitwa Faustine Ingabire, nkaba ari njye ugiye kubagezaho ikiganiro kivuga uburyo wakwitwara kugira ngo ube umuntu wifuza kuba we mu buzima. Ese mu buzima bwawe wifuza kuba uri umuntu umeze ute? Ese wifuza kuba uri umuntu ushimisha abandi? Ese wifuza kuba uri umuntu ufite ibyo yagezeho? Ese wifuza kuba uri umuntu wubashywe muri sosiyete? Ese wifuza iki? Wifuza iki mu buzima bwawe? Icyo wifuza kuba cyo rero ntarira arenga wakiba igihe cyose ukoze ibintu ngiye kukubwira. Icya mbere ni ukwigira umushinga wowe ubwawe ukaba umushinga. Wowe ubwawe ukeneye kuba umushinga wawe bwite. Be your own project. Gute. Mwa ngo ukeneye kwigaho, ukiyitaho, ukihugura, ukikunda, ugahera muri mind wigira uwo ushaka kuba we. Niba ushaka kuba umuntu w'umunyabwenge cyangwa umuyobozi mwiza, cyangwa umuntu usobanutse, cyangwa umuntu abandi bantu bareberaho nk'icyitegererezo, ugomba kubanza kureba ibyo abandi bantu bifuza kuri wowe. Nimba wenda uri umuyobozi, ukaba uri umuyobozi wishyira hejuru, ugomba kumenya ko uburyo umuyobozi ibimuranga ni ibiki. Umuyobozi mwiza, a good leader. Umuyobozi mwiza agomba kuba afite umutima ucishije bugufi, agomba kuba ari umuntu ufite ubushobozi bwo kumva abandi, agomba kuba ari umuntu ufite ubushobozi bwo gushaka ibisubizo, problem solving, agomba kuba ari umuntu ubasha kudahunga ibibazo, agomba kuba ari umuntu nyine ugomba gufacing ibibazo. Izo ni zimwe muri karite zigize umuyobozi. Wisubiramo ukavuga uti izi karite, urabanza kwanza ukabanza ukazisoma, ukashaka ahantu ziga, a good leader agizwe n'iki, cyangwa se akwiriye kuba ari umuntu umeze ute. Ukazishaka, wabishaka kuri Google, wasoma ibitabo, hari ibitabo bigaragaza aba good leader bari bo. Hanyuma wamara kumenya kubisoma, kubisobanukirwa neza ibyo ari byo, ukisubiramo noneho, ukikora ibigenzo, ukavuga uti none se ibi ndabyujuje. Niki nakora kugira ngo mbe mbifite, mbe nshimwa n'abantu, mbe ndi umuntu nyine abantu bagirira icyizere. Umuyobozi mwiza abantu bagomba kumugirira icyizere, ubwo ni urugero natanze rw'umuyobozi. Ariko se niba uri umubyeyi, niba uri umucuruzi, nicyo abakiriya bawe bakwifuzaho ibintu nk'ibyo ngibyo. Kumenya icyo ukeneye, to be your own project, ukiyigaho, ukisubiramo, ukihugura, ugashaka ibitabo bifite ahantu bihuriye n'icyo ushaka kuba cyo, ugasoma, ukajya kuri internet, kuri Google, ugakora research zitandukanye cyangwa ubushakashatsi butandukanye, urashyira ukaba uri muri fasha kuba uwo wifuza kuba we. Ntukabaho nta kintu uzi, ntukabaho uri umuntu w'injiji, uri umuntu babaza ngo bonjuru ni iki, ukavuga ngo ntabyo nzi. Ako ni akagero gato, ariko ni byiza. Nimba ushaka kugira, tekereza nimba hari ikintu gishya wakwigisha, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ariko be your own project, wiyiteho, wite ku ruhu rwawe, wirinde kwangirika k'uruhu, wirinde kuba umusinzi, wirinde kuba umunywi w'itabi, urebe, utekereze neza ibintu byose, wiyigeho nyine, urebe ibintu biri kukubangamira, biri kukubera imbogamizi muri rya terambere ryawe. Icya kabiri ni ukugira imyumvire mizima. Ngiye ndabaha urugero, nkifite imyumvire, sinavuga ngo nayifite imyumvire ipfuye, nawe ndi umunegativiste. Igihe nari ndi umunegativiste, ibintu byose usanga mbibona mu buryo waha, ubuse bizagenda neza, ubuse bizakunda, ubuse ibi n'ibi n'ibi ko ntabishobora. Iyo uri umuntu uhora uvuga ko uri weak, uri umuntu udashoboye, uri umuntu uhora urwaye, ukumva ushimishijwe no kuba abantu bakubona urwaye, mbese kumva ko abantu bakwiriye kukugirira impuhwe, kugira imyumvire ipfuye yo kujajinga abandi, imyumvire ipfuye itandukanye ntari bujye kurondora, ni kimwe mu bintu bishobora gutuma ugira imbogamizi no kureba cya cyifuzo cyawe ukabona ntabwo bishoboka ko wakigeraho. Ukabona nimba wenda ushaka kuba umucuruzi mwiza, ukabona nta gishoro ufite ntibyakunda, kandi igishoro cya mbere ni ibitekerezo byawe. Niba wenda uri umuntu ushaka kuba wa muyobozi mwiza navugaga, ugasanga wirebye ukabona abantu bakuzengurutse bakurusha ubwenge, bakurusha ubushobozi, bakurusha ibigango, bakurusha amashuri, kumva urisuzuguye. Iyo uri umunegativisti, uri umuntu uhorana negative thoughts, uhura n'ibibazo byo kuba nta hantu wava cyangwa ngo ugira aho ugera. Uhora ahantu hamwe, rimwe na rimwe ukanasubira inyuma ugerageje n'aho wari uri. Ndavuga mu iterambere, apana mu ntambwe z'ibirenge, ndavuga mu iterambere. So rero kugira positive mind, kumva ko ibintu ushobora kubishobora, niba ubona binakomeye ukabigerageza, watsindwa ukamenya ko it's a part of your growth, it's a part of process, you are in the process. Gutsindwa cyangwa se fail cyangwa se kunanirwa kugera ku kintu washaka kugera, ntacyo bitwaye, kugeraho nta kintu bitwaye, uzashyira ukakigeraho uko ukomeza kugerageza. Kugerageza rimwe ugahita ucika intege ni bibi cyane, nanjye byagiye bimbaho, ntabwo ari byo. Ikindi kandi ufite positive, ufite negative mind, urasaza, usaza imburagihe, kuko ibyiza ntabwo bibona, ubwonko bwawe burabufokasinze ku bitaragenze neza, buhora bukanuriye ibidakoze, buhora bukanuriye niba habayeho situation ukareba ibibi gusa, ntureba ibyiza byavuyemo, ibyo ni ibintu bigukereza nabyo. Ugomba kugira positive mind,
ukavuga uti nzagerageza, ukavuga uti uko byagenda kose nta kibazo byagenze na gutya haciyemo ibi ngibi. So rero numva kugira positive mind ni kimwe mu bintu bishobora kugufasha kugira ugomba guhindura imyumvire, ukagira imyumvire mizima, ukagira imyumvire myiza ku bintu byose. Ukaba umuntu ushobora kubaza, ukaba umuntu ushobora gushaka ibisubizo, ukaba umuntu udahunga ibibazo, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ikindi ni ukwiga ibintu bishya. Niba wumva hari ukuntu ushaka kuba umuntu udasanzwe, niba wumva hari ukuntu ushaka kuba umuntu utandukanye, ugomba kubuza ibintu bidasanzwe cyangwa bitandukanye. Ibyo bintu ntabwo bizaza kubyitera mu bwonko bwawe, urabyiga, urabishaka. Niba ari ubumenyingiro, wenda ari nk'ikintu cy'umwuga ushaka kwiga, genda ukige, na genda wiga ikintu gishya, iga ururimi rushya, iga umwuga, iga imyitwarire y'abantu, iga psychology y'abantu, iga abantu muri rusange kugira ngo ubashe no kumenya kubamanaginga mu bintu zabo urimo cyangwa mu kazi zabo urimo. Iga ikintu gishyashya kugira ngo umunsi wawe utumva ko wapfuye ubusa. Soma ibitabo cyangwa se kwiga ibintu bishyashya harimo ibintu bitandukanye pe, ntabwo najya kwirwa mbirondora, ariko kwiga ikintu gishyashya ni kimwe mu bintu bizagufasha mu gutera imbere no kugera ku cyo wifuza kugeraho no kuba uwo wifuza kubaho. Cya kane ni uguhindura ibintu bimwe na bimwe. Hindura ibintu bimwe na bimwe. Nimba wenda wari umuntu utazi kwambara neza, ushaka uburyo ugomba kwiga imyambaro, ugomba kwiga uburyo tayi yawe uteye, hanyuma utangire kuyambika bigendeye kuri tayi yawe. Niba uri umuntu w'umugabo, ukaba wenda ufite nyakubahwa, ukaba ufite nyakubahwa, shaka ibintu wambara bijyanye n'iyo nyakubahwa. Niba uri umudamu, ukaba unanutse cyane, shaka ibintu wambara bijyanye n'ukunanuka. Niba ubyibushye cyane, shaka ibintu wambara bikubera ubyibushye. Ntukagendere ku myambarire y'abantu bari hariya ngo wenda ngo nuko ngo ari abantu ngo baberwa, ngo nawe wumve ko nawe ugomba kuba, banza wige nk'uko nabivuze kuri ingingo ya mbere, ubanze wige, wiyiteho ugereranyije n'uwo uriwe. Kandi ugira ibintu uhindura mu myumvire yawe, mu myitwarire yawe, mu mivugire yawe, mu mitekerereze yawe. Uko ugenda wiga ibintu bishyashya ni nako ugenda umenya uburyo ugira ibintu by'ingenzi uhindura. Ikindi kandi niba wumva utifitiye icyizere, ukwiriye kwiga uburyo umuntu yigirira icyizere, yigarura icyizere, kandi ukamenya ko uko wifata niko abantu bazagufata. Niba wikunda wisanga utoza abantu kwikunda, kugukunda. Niba wiyanga nicyo nyine cyo ufite nicyubaha, nabo kandi bagahindukira akaba aricyo baguha. Icyanyuma ni ukugabanya inzitwazo. Abantu buriya tugira defo yo kugira inzitwazo mu buzima bwacu bwa buri munsi, ugasanga ibintu byose ufite inzitwazo. Ntabwo nashobora kugabanya ibiro kubera yuko niko umubiri wanjye uteye, sinashobora gukora ibi kubera yuko wenda byarenze igihe. Ugasanga inzitwazo nizo uhorana igihe cyose ugomba gushaka igisubizo cy'ibibazo ufite. Oya, uraho ngaho uravuga uti ntabwo nabishobora kubera impamvu zineza. Naragerageje byaranze, narabikoze birananira, narafeyiringe. Kandi twabonye ko gufeyiringa ni part of the process. You don't have to be discouraged by the fail. No. Ugomba gupushinga, ugakomeza kugerageza, ugakomeza kugerageza kugeza igihe uzabigereraho. So rero niba ucinze rimwe bikanga, shaka indi nzira wita uvuga ngo ubwo biranze, ngo inzira zose zirarangiye. Kandi ari inzira imwe yonyine wagize ute, waciyemo. Ikindi cya nyuma kimeze nk'inyongezo ni ugushyiraho rutine, ibintu uzajya ukora bifite ukuntu bihoraho. Tuvuge wenda kubyuka mu gitondo ugakora iki, ugakurikiza iki, ugakurikiza iki, ukabimenyera, umubiri wawe ukabimenyera, ubwonko bwawe ukabimenyera. Bizagufasha mu kugera kuri wa muntu wifuza kuba we. Kwirinda procrastination. Procrastination ni nk'aho kwa kundi umuntu avuga ngo nzabikoresha, ndaba mbikora mu kanya, nzaba mbigerageza ejo, naho umwaka utaha, uyu mwaka urakora iki, uyu munsi urakora iki, muri iyi saha uri gukora iki. Nicyo kintu cya mbere ugomba gutekerezaho. So rero murakoze cyane, kugira ngo ube uwo wifuza kuba we, icya mbere ni uko ugomba kwigira umushinga wawe, wowe ubwawe ukaba umushinga wawe, be your own project. Icya kabiri ni ukugira imyumvire mizima. Icya gatatu ni ukwiga ibintu bishya. Icya kane ni uguhindura ibintu bimwe na bimwe bibangamiye rwa rugendo rwawe. Icya nyuma ni ukugabanya inzitwazo. Murakoze cyane rero, mwari kumwe nanjye Faustine, mukomeze kuryoherwa na gahunda za The Image. Bye bye.